niyo mpamvu kano kantu nkikavuga nuramukubonye isuha imenetse uzahite wirukanka ujye kwa muganga utazuyaje nta n'ikindi kintu koze mbere y'ibindi bintu byose uzajya uhita ujya kwa muganga uriya muntu bakoreye Césarienne inshuro zirenze eshatu abafite ibyago byinshi nawe by'uko nyababyeye ishobora guturika indwara nyinshi abantu barwaye asima abantu barwaye diabete abantu bafite izindi ndwara hari abantu barwaye indwara zo mu mutwe ngo birangire bankoreye Césarienne kubera ko nananiwe gusunika umwana kuko niyo bayikoze umwana bari muri risque zikomeye abashobora gupfa akapfira nongeye kubasuhuza nshuti mudukurikiye mwe mudahwema kutwereka ko mudukurikira nimwe mudutera courage zo gukomeza gukora nshimira cyane umuntu wese wakoze subscribe kuri uru rubuga ndetse n'abantu basangiza bino biganira abandi kugira ngo ubumenyi bubirimo bugere ku bantu bose nkuko bisanzwe nitwa Nyampinga Imakire nkaba ndi umuforomokazi uyu munsi ngiye gusubiza ikibazo abantu benshi bamaze igihe bambaza bati ese ni iki gituma umuntu akorerwa Césarienne ese Césarienne iterwa n'iki kuki abantu bakorerwa Césarienne tugiye kugaruka kuri Césarienne kugira ngo n'umuntu utari ubifiteho ubumenyi abisobanukirwe kubera ko akenshi nkunze guhura n'abagore mu kazi baramukoreye Césarienne namubaza niko bagukoreye Césarienne byari byagenze gute nkasanga nta makuru afite nkasanga nta bisobanukiwe rwose impamvu bayimukoreye uyu munsi rero tugiye kureba impamvu zituma kwa muganga bagukorera Césarienne nizo tugiye kugarukaho ni ukuvuga ngo Césarienne ni uburyo bwo kubyara ariko noneho hakoreshejwe kubaga bakabaga kunda hanyuma bagakuramo umwana niyo bita Césarienne. Hanyuma abantu benshi bakorewe Césarienne barabizi ni uburyo bwo kubaga bugiye bwisumbuyeho babikorera umuntu rero udashobora kubyara mu buryo buri bwa kamere uburyo buri naturel kubyara uburyo buri naturel kubyara nyine mu buryo bwa kamere nkuko abantu bose byagenwe ko babyara ariko icyo gihe iyo bagukoreye Césarienne ntabwo ubwo buryo bwo kubyara bwa kamere buba bushoboka hari mvuga abantu bakunze kuvuga umuntu yabyaye ngo nimwonkwe nimusubireyo nta mahwa ese mwabyaye neza iyi mvugo ntago nyikunda ntago ari nziza uko umuntu yaba yabyaye kose niba umwana ari muzima na nyina akaba ari muzima uwo muntu yabyaye neza wenda jya umubaza ute se wabyaye mu buryo bwa kamere cyangwa bagukoreye Césarienne birasobanutse ibyo ngibyo kurusha kuvuga ngo wabyaye neza hari abantu mukomeretsa mutabizi kandi wenda mutanabigambiriye ariko urumva ko ubwiye umuntu wabyaye par Césarienne cyangwa wabyaye bamubaze ukamubwira ngo ntiyabyaye neza urumva yuko uba umukomerekeje kuko icy'ingenzi buriya ni umwana muzima na nyina ari muzima kandi n'ababa babyaye nabwo akabyara umwana atari muzima cyangwa wenda afite n'ikibazo buriya nabyo biba bifite ubundi ukundi ukuntu umuntu yabikemura ariko si byiza kubaza umuntu ngo wabyaye neza njye niko mbyumva hanyuma rero reka tugaruke kuri Césarienne yacu impamvu zituma umugore akorerwa Césarienne ubundi muri rusange ni impamvu eshatu ni impamvu eshatu ariko zikubiyemo nazo impamvu nyinshi ni ukuvuga ngo hari impamvu ziturutse ku mugore impamvu ziturutse ku mwana cyangwa impamvu ziturutse kuri condition niba condition navuga wenda ahantu agiye kubyarira wenda igihe agiye kubyarira ibyo urumva ko ari impamvu zidaturutse ku mugore zidaturutse no ku mwana reka rero tubanze turebe impamvu ziturutse ku mugore ubundi umugore ugiye kubyara cyangwa witegura kubyara nyababyeye itegura kubyara itegura icyo gikorwa cyo kubyara hanyuma ntago ari nyababyeye yonyine n'umubiri wose muri rusange uritegura nkuko tubizi umwana manuka akava mu nda akanyura mu matako iyo umwana rero agomba guca mu matako amatako y'umugore agomba kuba ari favorable cyangwa se agomba kuba azatuma umwana atambuka kuko umutwe w'umwana n'igihimba bye byose biba bigomba kunyuramo hanyuma iyo umugore afite amatako atari favorable niko tubivuga atoroherezwa atazorohereza umwana gutambuka bitewe nuko umugore ateye hari abagore baba bafite amagufa
amagufa ya yamatako yabo ameze nk'ayabagabo buri ubundi ntaga amagufa y'amatako y'abagore abameze nk'amagufa y'abagabo iyo rero wowe amagufa yawe ameze nk'ayabagabo ntabwo abashobora kutandukana ngo ahuyorohereze umwana gutambuka icyo gihe nago ushobora kubyara mu buryo bwa kamere kubera yuko nyine kamere yawe y'umubiri wawe ntago yorohereza umwana gutambuka icyo ni kimwe giturutse ni impamvu imwe itewe n'imiterere ya mama w'umwana ni iturutse ku mugore ikindi gituma Césarienne ikorwa ku mpamvu iturutse ku mugore ni uburyo nyababyeyi y'umugore iteye ubundi iyo umugore ari agiye kunda nyababyeyi irafunguka nyababyeyi buri igira umuryango witwa inkondo y'umura iyo inkondo y'umura umugore ari kubise inkondo y'umura irafunguka igenda ifunguka gahoro gahoro kugeza igihe ifungutse burundu igafunguka yose ntihagira akantu na gato gasigara kugira ngo umwana atambuke hari rero inkondo z'umura hari umuntu ufite inkondo y'umura idakweduka idafunguka ibise bikamurya akajya kunda bigakomera ariko nta ntifunguke icyo gihe rero idafungutse ntabwo umwana yabona ahantu anyura kuko umwana atambuka nyine kubera ko umura uba ufunguye neza ufungutse neza icyo gihe rero ntabwo umugore abyara mu buryo bwa kamere kubera yuko nyababyeye idafunguka iyo ni impamvu ya kabiri indi mpamvu ya gatatu ituruka ku mugore ni imbaraga z'umugore mu biganiro bishize ndimo mbabwira ku bijyanye no kwitegura umwana kwitegura kubyara nababwiye ko umugore agomba kwitegura agashaka imbaraga kugira ngo azabashe gusunika umwana hari umugore rero ubusanga yarazahaye nta mbaraga afite ku buryo adashobora gusunika umwana icyo gihe iyo umwana ageze igihe cyo gusunikwa nyina ananirwa kumusunika kugira ngo rero muganga atabara umwana bikarangira wa mugore bamukoreye Césarienne kugira ngo bira icyo gikorwa cyo kubyara kirangire kubera ko umugore yabuze imbaraga zo gusunika umwana iyo nayo ni impamvu iturutse ku mugore hanyuma izo ni impamvu ziturutse ku mugore harimo impamvu umugore ashobora gukosora urumva ko nk'iyo ngiyo y'imbaraga ushobora kwitegura rwose ukaba ufite imbaraga zawe zihagije ku buryo usunika umwana uburyo bwiza bwo kubyitegura nuko wishyiramo ko ufite akazi ugomba kuzakora mu minsi iri imbere igihe utari wageza cyagiye cyo kujya kunda icyo gihe rero iyo uvuga uti mfite akazi ngomba kuzakora ko kubyara utegura umubiri wawe ukawugaburira bihagije buriya hari abantu bajya kunda ntibarye akajya no kunda adaheruka kurya ni amakosa kuko iyo ugeze igihe cyo gusunika umwana bikakunanira hari igihe birangira bagukoreye Césarienne kandi bitari ngombwa ikindi ugomba kumenya ni uko igihe wageze igihe cyo gusunika umwana wawe aba ari mu bibazo ku buryo na ya Césarienne ishobora gukorwa ariko igakorwa n'ubundi umwana yananiwe n'ubundi ntibimubuze kugira ibibazo hari n'igihe bashobora no kuyikora kuko wananiwe gusunika umwana yanapfuye kubera ko hari ahantu abari ni habi niyo mpamvu uba ugomba gushyiramo imbaraga zawe ukamusunika rero iyo mpamvu ya nyuma ndashaka yuko umugore wese utwite ubu uyu munsi ayikosora akavuga ati nzitegura nzarya nzafata imbaraga zanjye zihagije kugira ngo ntazananirwa gusunika umwana ngo birangire bankoreye Césarienne kubera ko nananiwe gusunika umwana kuko niyo bayikoze umwana bari muri risque zikomeye abashobora gupfa akapfira indi mpamvu nyamukuru ni impamvu ziturutse ku mwana Impamvu zituruka ku mwana ya mbere ni umwana munini. Iyo umwana ari munini ubundi umwana iyo ari munini kugira ngo bavuge ko umwana ari munini abafite ibice binini by'umubiri harimo umutwe hakabamo ibitugu ndetse n'indeshyo ye ashobora kuba ari na muremure. Ikintu cya mbere kibanze turebaho ku mwana munini ni umutwe. Umutwe w'umwana iyo ari munini ntabwo ashobora kunyura muri ya matako nk'uko nabivuze. Ni ukuvuga ngo ubundi santimetero umwana batagomba kurenza ni santimetero 35
z'umuzenguruko w'umutwe. Umuzenguruko w'umutwe w'umwana iyo urenze santimetero 35. Umwana kugira ngo azace mu matako bizagorana. Hari igihe hagera gahagama kubera ko umutwe ari munini bikarangira ahasize ubuzima. Niyo mpamvu muganga abireba mbere yuko ugeze igihe cyo kubyara. Iyo muganga bibonye akabona ko umwana ari munini ahita gutegurira Césarienne mbere yuko ujya kunda. Hari n'ikindi hari niyo uri kunda muganga agusuzuma hari igihe abyumva arabyumva ko umwana ari munini noneho agahita tegura icyo gihe ibise barabihagarika cyangwa bakihutisha iyo process yo kugira ngo bagukorere Césarienne ubyare bikoroheye kandi ntihagire ingaruka ziba ku mwana ntihagire n'ingaruka zikomeye zikubaho. Hanyuma ikindi gituma bagukorera Césarienne ariko giturutse ku mwana ni nacyo ndi butindeho cyane kuko umwana munini we ntago wabikosora ariko kunanirwa ku mwana. Iyo umwana naniwe. Umwana wananiwe umutima we uburi gutera gahoro cyangwa cyane. Ni ukuvuga ngo iyo tuvuze gahoro ubundi umutima w'umwana utera batima 120 hagati ya batima 120 160. Iyo rero birenze 160 umwana aba yananiwe umutima uri gutera cyane aba yananiwe cyangwa umutima uri gutera gahoro aba yananiwe. Icyo gihe rero iyo umwana umutima uri gutera cyane biba biri kujya kumujyana ahantu umutima uri buhagarare. Niyo uri gutera gahoro biba biri kugenda bigabanuka biba biri burangira umutima uhagaze. Niyo mpamvu iyo umwana umutima we wiruka cyane cyangwa ugenda gahoro cyane bafata umwanzuro wo kugukorera Césarienne kugira ngo bafite abara ubuzima bw'umwana. Icyo gihe biba biturutse ku mwana ariko noneho biba ari irijanse niko nabyita biba byihutirwa cyane kugira ngo uwo mwana atabarwe. Icyo gihe rero iyo umwana naniwe ubundi bintu binaniza umwana twakunze kugenda tubigarukaho reka nongere mbigarukeho. Icya mbere umwana ashobora kunanirwa kubera ko isukari nyina afite mu maraso ari nkeya nyina adaheruka kurya. Umwana kandi ashobora kunanirwa kubera yuko nyina yatinze kunda. Mugore ashobora kujya kunda agatinda cyane wenda umuru gatinda gufunguka cyane kubera iyo mpamvu umwana akananirwa. Umwana nanone ashobora kunanirwa kubera ko nyina igihe ari kunda cyangwa se n'ikindi gihe amaze yaryamiye cyane urubavu rw'iburyo. Kubera ko twabonye mu biganiro byacu byabanje ko iyo umugore aryamiye urubavu rw'iburyo hari umutsi munini bita vene cave inferiyeri ujyana amaraso mu bice byo mu nda no mu maguru y'umugore aryamira. Umwana akagenda akawukompresa cyangwa akawutsikamira bikarangira amaraso atagera neza muri nyababyeyi ndetse ntagere neza no mu bindi bice by'umugore byo hepfo. Hanyuma rero icyo gihe iyo byagenze gutyo umwana ntabona amaraso ahagije arananirwa. Indi mpamvu ishobora gutuma umwana ananirwa ni impamvu twafata nk'aho ari iy'umwana ku giti cye cyangwa se niyo bita ni impamvu izitazwi. Iyo bita impamvu itazwi cyangwa koze idiopatike ni kwa handi umwana aba ameze neza ari muzima na nyina nta kintu kidasanzwe yakoze ariko twashyiraho icyumvirizo tugahita dusanga umwana arananiwe. Iki gihe nta kintu umuntu yabikoraho ngo ye kunanirwa ubwo aba bagomba kumukorera Césarienne kugira ngo wa mwana avuke vuba atari yahasiga ubuzima. Indi mpamvu ituruka ituma umugore abagwa akorerwa Césarienne ni izindi mpamvu na nise muri rusange impamvu zitewe n'ibihe cyangwa se zitewe na environment cyangwa zitewe n'ibindi bitari umugore bitari n'umwana. Ni ukuvuga ngo indi mpamvu ituma abantu benshi babagwa ni uko isuha imeneka mbere y'igihe. Isuha ni amazi y'umwana abayogamo. Iyi suha imenetse rero mbere y'igihe umwana abagomba kuvuka. Icyo gihe rero muganga ashobora gukorera Césarienne kubera igihe bitewe n'igihe isuha yamenekeye. Niyo mpamvu kano kantu nkikavuga nuramuka ubonye isuha imenetse uzahite wirukanka ujye kwa muganga utazuyaje
nta n'ikindi kintu ukoze mbere y'ibindi bintu byose uzajya uhita ujya kwa muganga. Kuko hari abantu isuhi imeneka bakiyicarira mu rugo, hanyuma akazaza kwa muganga ari uko agiye kunda, kandi wenda akajya ibise bikaza amaze nk'amasaha 8 cyangwa 10 isuhi imenetse, wajya kureba ugasanga umwana yahasize ubuzima, cyangwa se ugasanga yagize infection, umugore yagize infection kubera iki? Kubera ko yangobye umwana yafungutse, kandi ifungutse bivuze ngo ibintu byose bishobora kwinjira, bika amabakteri ashobora kwinjira, amavirus ashobora kwinjira aturutse hanze yinjiye muri mundi byara, bikarangira ageze muri nyababyeyi umwana akagira infection. Abana benshi bajya bavuka kuri ubu buryo isuha zamenetse mbere manyina batagiye kwa muganga kare, birangira bagize umuriro bakivuka. Hari n'abagira infection zikomeye, hari n'abahasiga ubuzima kubera izo infection. N'abanyina kandi nabo bashobora kugira ama infection kubera ko asa nkaho haba hafungutse umuryango wo kwinjiriramo izo bakteri na mikrobe n'ibindi. Iyo rero nayo ni imwe mu mpamvu zituma umuntu bamukorera Césarienne. Indi mpamvu ituma umuntu bamukorera Césarienne ni uko umugore ashobora kugira umuvuduko mwinshi w'amaraso. Umuvuduko mwinshi w'amaraso twawugarutseho mu biganiro byabanje, twabonye ko umugore ufite umuvuduko mwinshi w'amaraso adashobora kubyara mu buryo bumworoheye, kubera ko igihe ari kubyara abashobora kugira ibibazo byo kugagara byo bita eclampsie. Icyo gihe rero uburyo bwiza bwo kubyirinda ni uko bamubaga hakiri kare, bakamukuramo umwana atari yageze igihe cyo kuremba gutyo. Abandi bagore bashobora gukorera Césarienne n'abantu, reka bano mbagarukeho mbatsindagire, n'abantu bakorewe Césarienne mbere. Impamvu iyo ari yo yose yaba yaratumye bakorerwa Césarienne, ubwo ni umuntu utabyaye bwa mbere, ubyaye inshuro irenze imwe. Niba baragukoreye Césarienne hanyuma ugahita utwita utari wamara imyaka 3, nyababyeyi yawe itari inkovu iri kuri nyababyeyi yawe itari yakira, kubera ko iyo umuntu bamukoreye Césarienne baramubaga kunda, ariko na nyababyeyi barayibaga. Hari abantu baba batabizi, abona inkovu yo kunda akavuga ati ubu naka gakovu konyine, ariko na nyababyeyi barayibaga kugira ngo bayifungure bakuremo umwana. Rero hahantu babaze barahadoda hagasigara inkovu. Iyo rero uhise ubyara, donc ubyaye ugahita wongera ukabyara utaramara byibuze imyaka 3 bagukoreye Césarienne, haba hari ibyago byinshi by'uko ya nkovu ishobora guturika uri kunda, cyangwa se utari no kunda ariko umwana amaze gukura. Biba bishoboka ko ya nkovu yawe kubera ko ikiri mbisi ishobora guturika, kuko haba hasa nk'ahoroshye cyane, nyababyeyi iroroshye. Icyo gihe rero kugira ngo batabare ubuzima bwawe bwe kujya mu kaga cyane, kuko urabyumvira mutsituritse umwana wa muhomba na ushobora kuva ugapfa, bagukorera Césarienne. Nanone uburyo bwiza ku muntu, inama nziza ku muntu wakorewe Césarienne ni uko uburetse kongera kubyara byibuze nyababyeyi yawe kabanza igaterana, byibuze ukamara imyaka 3 utarongera kubyara. Ubwo imyaka 3 kumara imyaka 3 utarongera kubyara ni ukonsa umwana akagira imyaka 2 ukamucutsa, noneho ugafata igindi gihe cyo gutwita ku buryo uzabyara byibuze umaze imyaka 3. Undi muntu bakorera Césarienne ni umuntu bakoreye Césarienne inshuro zirenze 3. Uriya muntu bakoreye Césarienne inshuro zirenze 3 aba afite ibyago byinshi by'uko nyababyeyi ye nawe ishobora guturika. Kubera iki? Kubera ko ubundi iyo bagukoreye Césarienne haba hari nabyita nk'ibyago byinshi by'uko batari busubize ahantu babaze ubushize. Gutyo uyu mwaka niba bagukoreye Césarienne bakakubaga, nyababyeyi bakayidoda igice kimwe, ejo butani bongera bazakata handi naho bongere bahadode, usanga ufite inkovu zirenze 3 kuri nyababyeyi. Noneho nutwita uwa kane, urumva inkovu ntago zijya zikweduka, buriya muri kamere y'inkovu ntago ikweduka, ahandi hose harakweduka ariko inkovu ntikweduka. Rero iyo bagukoreye Césarienne inshuro 3
ufite inkove eshatu zidashaka kweduka, urumva nyabyeyi yawe yaragabanutse. Niwongera gutwita rero bizaba ngombwa ko banagukorera Césarienne kandi banayikore kare, kugira ngo byibuze bagabanye bya byago by'uko umwana yakurira muri nyababyeyi cyane, noneho nyababyeyi ntibashe gukweduka, kuko iyo ukomeje gukwedura cyane inkovu iracika aho kugira ngo ikweduke. Aba bantu babyaye inshuro zirenze inshuro eshatu, inama nuko barekeraho, kubera yuko baba bari mu byago byinshi, ko ubutaha niyongera gutwita azahura n'ibyago twavuze haruguru. Rero ibyiza nuko barekeraho, cyangwa se yajya no kongera kubyara akamara igihe kinini atarongera. Ni ukuvuga ngo hagati y'umwana wa gatatu n'uwa kane hakazamo intera ndende, wajya kumutwita ukabanza ukabaza umujenekologe, muganga w'abo bagore, akakubwira ati nta kibazo byagenda utwite, cyangwa se hari ikibazo, kugira ngo umenye ibigutegereje witegure. Inama nabaha aba bantu babazwe kenshi nuko bagabanya amahirwe, cyangwa se nuko bagabanya ibyago byo kongera kubagwa izindi nshuro. Hanyuma niyo waba ugiye gutwita ubona nta bundi buryo wifuza kubyara rwose, banza uganire n'umujenekologe akurebere niba nta byago byinshi ufite, kuko hari abantu bahasiga ubuzima kandi bitari ngombwa. Izindi mpamvu rero zituma umuntu abagwa ni impamvu ziza umuntu arikunda. Umugore ashobora kuba arikunda akabura umwuka, cyangwa se ashobora kuba arikunda akabura amaraso bitari byitezwe, ashobora kuba arikunda akagira ikindi kibazo kitari kitezwe, umuntu ashobora kubona kitatuma abyara, cyamubuza kubyara mu buryo bwa kamere, kandi uburyo kubyara bitagomba guhagarara. Cyangwa se umugore ashobora no kuba arwaye indwara runaka, hari indwara nyinshi, abantu barwaye asima, abantu barwaye diabete, abantu bafite izindi ndwara, hari abantu barwaye indwara zo mu mutwe, hari abantu barwaye indwara z'imyakura, ugasanga umugore ageze igihe cyo kubyara ariko wenda afite igicuri, afite n'izindi ndwara z'imyakura wenda zituma adashobora kwikonsantra igihe arikunda ngo abe yabyara mu buryo bworoshye. Iki gihe rero muganga uri kugukurikirana ni umenya ngo ndagukorera Césarienne. Niyo mpamvu nsoza inama natanga kuri ibi bintu, nuko umugore wese utwite igihe yumva ibimenyetso by'uko agiye kujya kunda cyangwa se yumva arikunda agomba kujya kwa muganga. Ntabwo utegereza, ugomba gutegereza ngo ndajyayo bikomeye, ugomba kujyayo kare, kubera ko ushobora kugira impamvu nyinshi zatuma uhaburira ubuzima, kubera yuko wenda bagomba kukubaga mbere ariko ukaba utari uri kwa muganga, ukagera kwa muganga deja ibibazo byavutse. Iyo rero niyo nama nabaha muri rusange, niba umva ugiye kunda jya kwa muganga rwose, kandi ugirire icyizere abaganga, ibyo bakubwiye ubishyire mu bikorwa. Hari abantu bakunda kumva inama z'abandi bantu kandi wenda usanga batanabifitiye ubumenyi, akamubwira ati ubushize kubera ko bakubaze wijya kwa muganga kare, ugende wa byakomeye kugira ngo batongera kukubaga. None ugasanga agiye byakomeye koko, ariko yahagera tugasanga umwana yabyarangiye, cyangwa se tugasanga ntago Césarienne igishoboka ngo iramire umwana, turi buramire nyina gusa, umwana we ntago bishoboka. Niyo mpamvu nabagira inama yuko niba ufashwe n'inda jya kwa muganga, ihutire kujya kwa muganga, ibindi byose bikorwe nyuma. Ndabashimiye rero ko mwakurikiranye iki kiganiro, ndabasaba gukora subscribe niba ari ubwa mbere ugeze kuri urubuga, cyangwa se ukaba utarigeze uyikora rwose, uyikoze byadushimisha. Hanyuma iki kiganiro mugisharinge kugira ngo n'abandi bantu batari bazi iby'uru rubuga babashe gusobanukirwa. Hanyuma niba ufite ikibazo watwandikira muri comment, cyangwa se ufite n'igitekerezo, kuko n'ibitekerezo turabyakira, watwandikira muri komenti turasoma kandi turazisubiza. Hanyuma ushobora no kutwandikira kuri WhatsApp 0788 78 95 44, wenda ukatubaza ikibazo cyangwa ukaduha n'igitekerezo cyangwa inyunganizi. Ushobora no kudukurikira ku mbuga nkoranyambaga kuri Twitter ni Nyampinga, kuri
Instagram ni Nyampinga Imakire. Ndabashimiye rero mukomeze kugira ubuzima buzira umuze.